Murakoze ndashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko adahwema kutwitaho nk'urubyiruko. Numvaga nababaye nahereye kare manika sibame mikuru ariko nitwa Niyotsenga Alexia naturutse mu murenge wa Nduba. Ndishimye rero kuba mpagaze hagati y'urubyiruko bagenzi banjye rungana gutya. Nshimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndagukunda kubera impamvu zirenga imwe. Mu by'ukuri impamvu ahanini ngukunda ni ukubera wabashije kugeza igihugu cyacu ukagikura ku rwego rw'abantu bafashwa ahubwo kikagera ku rwego rw'abafashe. Ibyo ndabivugira nko mu bihugu byitwa ko bikomeye ariko ugasanga byifashisha u Rwanda mu gihe habaye intambara, ugasanga ingabo zacu z'u Rwanda zijya gutanga umusaruro. Ibyo rero bituma nkukunda cyane, nkumva ko nta n'ahantu utazatugeza. Numvaga nshaka kugushimira ariko mfite ikibazo kimwe. Urubyiruko bagenzi banjye bantumye, hari igihe abana baba batarabashije kugira amahirwe yo kwiga ngo barangize ariko bakaba bumva bashaka gukorera igihugu. Ni mu ngabo ni byo bambwiye. Ese umuntu atarabashije kurangiza kwiga ashoboye kandi afite imbaraga ntabwo yabasha kujya mu ngabo? Nicyo nashaka kukubaza. Murakoze. Hajyamo inzego zitandukanye. Urashaka kujya mu ngabo? Nanjye ndabishaka. Ariko banshi intege ngo ntabwo ngo nabishobora kubera mfite ibiro bikeya, ariko sinzi niba mwamara. N'abafite ibiro bike bajyamo. Murakoze. Ubwo uzajyamo uriga? Ntabwo niga. Ariko ushobora kujyamo bakanakwigisha kuko barigisha. Murakoze cyane. Buriya nawe uvuze ko ufite imyaka ingahe? 21. Ubwo tuzagushakira ibigutunganiye byose.